We kumva umenye uri ko nakuzanye ungana na iyi cyapa, wowe urabyibuka, urumva nutangiye kubona inzobe iritamuye, ugize gute? Inzobe utangiye yitamuye kuki se? Kuki se? Wampaye iki? Igikotore umpa, sinisiga agasabune, umpa iki? Iyo sabune si uba wayikuye iwanyu cyangwa uba wayitoraguye? Ngo ubwo rero nawe uba wahashye kwareba. Njyewe ko ndeba hakusha, wambwiye ikintu umaze kwikora. Ese umugabo udahaha, umugabo uba utagiye mu kazi, ubundi uba wumva uri umugabo? Ubu tuzwe n'umwuka wera. Yewe, ni mwuka wera ahubwo. Ni umwuka wera? Turanakomera. Ejo ntabwo nakubwiye, ntabwo nakwigishije uburyo utazicwa n'inzara? Fata ibijumba ibinini ubihate, numara kubihata ushyiremo umunyu, udutoya uturongo ubirisha bya bindi birimo umunyu. Ibyo warabiriye ubiki? Wigeze urwara inzoka mu nda? Wabona umudigi ufite imbere, yagira ngo ufite amafaranga, ariko yewe. Hanyuma se ni iki? Ni ikibuti? We. Ni ikibuti? Huzuyemo inzoka gusa. Harya ngo gukubita umugore mbese wishakiye bisigaye bigize icyaha? Yakira. Eh? Nkubita. Hesha. Nta nubwo wikanga. Nkubita, ariko ye mwigize abakubisi, mwigize iki, mwigize ba jetiri nani. Ubundi reka nkwereke rero, tuhane inama ya nyayo aho kugira ngo Wowe se uzambeho. urayigira? Umuntu utagira Aho kugira amafaranga aguha inama nyabaki? Wowe ufite iyihe nama? Ariko iyo nama, dore inama ye. Okay. Genda kwa murokore, umumbwira aguhe inusu y'ubufu, aguhereza indagara za 50, aguhereza intoryi z'100, aguhereza n'ubunyobwa. Amakara sinabonye hari ayo wajemeje hariya, kandi none yabura ugenda hariya munsi y'igiti. Upfuye kugwa ku ijambo, reka. Hari intuza, hari ibiti Ariko biri se hasi wongera byumye. dukope ubundi ayandi yo. Umubwire yuko, ariko umubwire ko yashyire mu gakayi, nta kibazo, ko ari wowe, ko ari njye uzishyura n'uwo Ejo uzishyura. bundi ntiyanyirukanye ngo dufitemo izindi de, ubu arongera aribe. Arariguha, ngiye ku Se wagiye ujya kunyikopeshereza, ko wenda bajya babona iyo nda bakagira ngo ufite amafaranga. Akuba mugore we, inda yanjye ko yaguteye ikibazo, akira yintwaza none. Yesu. Yintwaze none. N'uwo munuko se utajya woga? Ariko wowe reka nkubaze. Ayigama, Yesu we, rekera, reke, subya. Utu tubyiro nitwo wambwira ngo Subya, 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 subya rwose, jya umbabarira basi, ugende ujye wicara witaruye abantu batazagira ngo ngira umugabo nuka. Umva rero nkubwire. Mbimenye njyenyine. Utazajya ubona nkina nawe, ukabona turaganira, tugira gute, sibyo? Reka ngende, ariko Ntabyo, ariko erega umugabo udafite ubu tuvuge ko amafaranga ugiye kunnya ubusa se? Urannye umwuka. Si ukwezi Ntabwo wari kose. ujya muri toilette. Ngaho genda wowe, uba waneye, genda. Ahubwo ikorope ku ruhande nawe. Indiranye. Dusa nk'utwahatarukiye.